Reka ngushimire kandi nkomeza no kuguha ikaze. Wakoze amahitamo meza yo gushyira urushinge rwawe kuri 88 n'ibice 8, 90 n'ibice 3 ndetse n'ijana na 7 n'ibice 3. Rero mukomeje gutega amatwi nk'uko mwabyumvise, twageze mu mwanya mwiza w'ikiganiro n'inshingano z'abimubyeyi. Turebera hamwe rero inshingano z'umubyeyi zitangira ryari, ese ni izihe? Ntabwo mvuze ko warukozi bazitazwi, ariko hari izirengagizwa. So nicyo tuba tubiri hano kugira ngo twibukiranye. Hanyuma n'icyo umubyeyi yakagombye kuba akorera umwana kugira ngo yumve ko yamuhaye ibyo amugomba byose, kugira ngo twubake abana isi yifuza n'u Rwanda rwifuza. Tukaba tugiye kurebera hamwe uruhare rw'umubyeyi mu gufasha umwana gukura ari umunyabwenge. Ise ni uruhe ruhare rw'umubyeyi kugira ngo ufashe umwana wawe gukura ari umunyabwenge cyane? Abanyarwanda nibo bakunda kuvuga ngo umwana apfa mu iterura. Biba bishatse kuvuga ko rero ureze umwana ariko akura. Hano rero bisobanura cyangwa se bivuga ko kugufasha bikumufasha cyangwa se kuba wundi muntu wese yagufasha bigufasha nawe ubwawe. Ibyo tugiye kurebera hamwe ibishobora kugufasha gutuma ukuza ubwenge bw'umwana wawe akiri muto. Wa mugani ngo igiti kigororwa kikiri gito. Anga rero uribaza ngo ni uruhe ruhare rero nagira mu gutuma umwana wanjye akurana ubwenge? Ibirafasha rero gutuma ugira umwana w'umunyabwenge. Ikindi bintu bishobora gutuma umwana akurana ubwenge, hari ikindi kibazo rero ababyeyi bibaza. Ababyeyi bashobora kugira uruhare mu gutuma umwana wabo abura ubwenge. Ntabwo ari ubundi bwenge tuva kuko abana bose bavuka bafite ubwenge. Ahangaha turavuga bwa bwenge buba butyaye, kwa kundi ubona umwana nyine ashabutse, umwana yiyaminiye mu tuntu twose kandi azi n'ubwenge arebana kure. Nibyo tugiye kuganiraho uyu munsi. Ngo ni byiza rero kurushaho uko wafata umwanya wa mwarimu. Kubera ko ngo n'ubundi byanze bikunze ni wowe umwana azabaza ibibazo byinshi, agenda agira uko ubwonko bwe bugenda bwiyongera. Mu kiganiro twagiranye
twari bihamwe ko ubwonko bw'umwana bukura kuva akivuka kugira mu myaka 5 nibwo ubwonko bw'umwana bukura hanyuma iyo ugejeje ku myaka 5 buriya utangiye kurenza imyaka 5-6 kinini kiyongeraho kabara kantu gato yakiyongeraho niyo mpamvu rero umubyeyi umwana akiri mutoya kugira ngo umufashe ni wowe umubyeyi ni wowe ubaka ubuzima bw'umwana buriya nukuvuga ngo umwana iyo yangiritse uba warabigize mu ruhari kuva akiri mutoya akenshi ngo ni byiza rero ni ningenzi gusubiza ibibazo by'umwana uko byakabaye yaba ibyo abaza ahiriye kubyabona mu nzu cyangwa se yatembereye n'ahandi ni byiza kandi gusohokana ni byiza kandi gusohokana nawe ahantu hari ibimera n'ibinyamaswa kugira ngo umwigishe nibyo atabona mu rugo no kuvuga ngo ntago ari byiza ko ugumisha umwana wawe mu mwanya umwe adahindura ikirere ari nabyo twarebeye mu kiganiro cy'ubushize niba ufite umwana atari byiza guhora umuryamishije ku gitanda ahubwo gerageza umwimure umushyire nk'andi hantu aho hantu umushyize hejuru ye uhashyira ibintu bigiye bitandukanye nk'amabara agiye atandukanye utuntu nyine ku buryo tumukangura ubwonko ibingibi rero nabyo bimufasha mu kuba mu gukuza ubwonko bwe kandi bikamufasha no gukura ari umunyabwenge Fatigiye rero buri munsi byibura iminota 10 uganire ikintu uri gukora ku ruhande. Rukuvuga ngo nimbi iyo minota 10 uyifashe uvuge ngo iyi minota 10 nayigeneye umwana sindi bufate telefone sindi bureba handi hano ku ruhande ndi kuganira n'umwana turi muri ibi ngiyo ariko iyo minota 10 ikaba ari y'umwana gusa nta kindi kintu wowe ubwawe uri kuvuga ngo urahita ukora muri ako kanyeneye umwana. Impuguke rero mu by'ubuzima bwo mu mutwe zitanga inama yo gukora siporo muri kumwe kugira ngo rero yige kugenzura umubiri we ndetse no kumenya imyitozo ngororamubiri agomba kujya akora. Ikindi kintu ahangaha bakubwira kugira ngo ugenzure ibitotsi by'umwana. Kuko rero mu gihe umwana asinziriye nibwo ubwonko bwiwe bwisubira cyangwa se kuvuga ngo nibwo ubwonko bwe bwiyegeranya hanyuma rero nibyiyongeraho bikajya mu mwanya wabyo no kuvuga ngo na kwa kundi ubwonko urumva umwana yaryamye nibwo akura niyo mpamvu bavuga ngo iyo umuntu aryamye nibwo akura umwana rero nawe ni umuntu nyine umwana yaryamye nibwo akura nibwo n'ubwonko bukura kuko nibwo buba buri gukora neza nibyiyongeraho nyine bikajya mu mwanya wabyo buri kintu cyose kikajya mu mwanya wabyo niyo mpamvu rero ari ingenzi kugenzura ibitotsi by'isibyo bakomeza nkubwira rero ko Ariane Jade ukomeje gutega amatwi ikiganiro nini inshingano zawe mubyeyi ngende Grace Munezero rero turi kubana kugera ku isaha y'isasaba ni hanyuma ndakomeza nkubwira ko ushobora kugira uruhare muri iki kiganiro ushobora kuduhamagara imirongo ya telefoni irafunguye ni 0708 32 11 11 na 0723 77 79 munyarukire no kuri page yacu ya Facebook ni Ened Radio 88.8 FM niba ari ubwa mbere rero udufollowinge hanyuma udukunde ubundi udusangize inshuti zawe ujye handikirwa ibitekerezo usigemo igitekerezo cyawe ibitekerezo byanyu turaza kugenda tubyakira uko biri bugende biza
Aha, turakomeza rero ni byo umubyeyi akorera umwana we kugira ngo akure ari umunyabwenge. Hanyuma rero anga barakomeza kubwira ko gusomera umwana inkuru nabyo bimwigisha umwigisha imigani kandi umubazi n'ibibazo ku byo yumvise. Ushobora rero kandi kumusaba ko kugusubiriramo filime zishushanyije yarebye no kuvuga ngo twadutawa mu muhereza agasoma turimo inkuru zishushanyije. Ibyo nabyo ushobora kumubwira akabigusubiriramo bitewe nuko yabibonye, nawe agenda bikubwira uko yabibonye nubwo atabigusubiramo ijana ku ijana nk'uko byari bimeze, ariko agerageza kugenda abigusubiramo uko yabibonye. Ni byiza rero kumuha ibitabo nubwo yaba ataramenya gusoma neza. Ni byiza kumuha ibitabo nubwo yaba ataramenya gusoma neza, kuko nabyo biramufasha kandi cyane bituma nyine ubwonko bwe bukomeza gukanguka. Ikindi batubwira hano rero ni uguha umwana umwanya uhagije wo gukina. Nabyo rero ni bimwe mu byo umubyeyi yakora kugira ngo ubwenge bwe bukure neza cyangwa se ubwonko bw'umwana bukure neza. Rero ngo ubundi umwana biramworohera gufata mu mutwe kurusha umuntu mukuru. Umwana rero ashobora gukina wenyine hamwe na bagenzi be cyangwa se gukina niba afite igihe ukaba unabishaka. Wowe nawe mukuru mugakina cyangwa se we mubyeyi we mugakina. Ngo rero bituma umwana abasha gutekereza no guhimba ibintu bishya muri we. Ikindi kintu rero mushakira imikino yo kubaka, iyo guca imirongo y'ibipupe cyangwa se imikino yigisha kuri mudasobwa. Ibi rero ni byiza kandi kumwereka ibyo nawe usoma. Ushobora rero no kumureka ngaba ratubwiye kushobora no kumureka gakinisha clavier ya mudasobwa yawe ariko umuri ruhande. Clavier rero kubatayizi ni keyboard cyangwa se turiya dutushe twa mudasobwa cyangwa se twa machine, ariko ibyo ngibyo akabikora uri ruhande rwe kugira ngo atagira ibindi bintu ajyamo cyangwa se ibindi yangiza. Si byiza na gato kumushyiraho agahato, kuko ushobora gutuma ibyo ngibyo uri kumwereka cyangwa se uri kumutoza abihaga ku buryo yazanga n'ishuri mu gihe kiri imbere. Rero bakugiraho inama kugira ngo mutoze umuziki mujyane mu nzu na zireberwamo mu filime cyane. Ikindi umuhe umwanya mufatanye mu gihe uri guteka cyangwa se gutunganya ibintu byo mu rugo, bigakorwa rero kwishimisha aho kuba imirimo y'agahato. Mwabyumvise ibyo biba bigomba gukorwa mu rwego rwo gukina, bitabaye imirimo y'agahato ngo mushyireho itegeko mwe ngo ndavuze ngo kora iki no, mukabikora mu rwego rwo kwishima gukina
nawe agiraho akumva ni ibintu akunza kumva nta n'ikibazo kirimo mufashe kumenya rero igihe naho ari umuhamakuru rero buri gihe kuri ibyo bintu urugero rero mufashe kumenya kwifashisha kalendari umubwire nomero y'amazina y'imihanda mukunda kunyura nimba iyo mihanda mukunda kunyuramo ufite ama nimero uwe uyimubwira kandi ubimwereke ko umwereke ku ikarita cyangwa se ni n'ahandi hantu niba iyo karita ihari wa mufasha ukamwereka kuti dore iyi mihanda niyo tunyuramo tunyura hano naha hitwa gutya na gutya ukagenda ubimwereka ibyo ngibyo abana kubera ko bafata mu mutwe cyane buriya nawe bihita bijya mu bwonko akavuga ati nuko nguko bimeze naha ngaha tunyura kugira ngo ntazanayobe Ikindi kandi ngo mwibutse ahahise wifashishije amafoto n'ibindi byibutsa ibyabaye kera. Ikingiki rero dukindi bavuga ngo ni inshingano z'umubyeyi rero guha no kwigisha urukundo umwana we. Urukundo rero ni inshingano ziguhuza n'umwana wawe, si byo kugira umwarimu mwiza w'umwana wawe. Nahangaha rero nizere ko ababyeyi turi kubyumva kimwe. Barakubwira ngo ni inshingano z'umubyeyi kwigisha no guha urukundo umwana wawe. Urukundo rero ni inshingano ziguhuza n'umwana wawe, si byo bikugira umwarimu mwiza w'umwana wawe. Aha ngaha mubyumve neza, niyo mpamvu mbisubiyemo. Mugihe rero wamuhaye urukundo ukanamwigisha, azaba afite ubushobozi bwo kwakira neza ibyo azahabwa mu ishuri. Niyo mpamvu rero arahacu cyangwa se na hanyu babyeyi aho gufasha abana banyu gukurana ubwenge n'uburere buzima. Mwibuka ko rero mufite inshingano zo gukurikirana abana banyu igihe cyose, haba ku ishuri ndetse no mu rugo. Hari ababyeyi rero bamwe bakunda gukora amakosa yo kwegurira abana bakozi, ahangaha ntago biba ari byo. Kwegurira umwana umukozi umwitaho ntago biba bikwiye, nyamara ibi ngibi rero ni ukwibeshya cyane, kuko umwana aragukeneye cyane rwose mubyeyi. Akeneye urukundo rwawe, akeneye ko mukina, akeneye gutozwa umuco n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Niyo mpamvu rero ahangaha abihunzaga inshingano mwikubite agashyi rwose nyuma yo kumva iki kiganiro. Nizere ko mugiye kugira ibyo muhindura bimwe na bimwe. Nizere ko mugiye kuboneka mu rugo rwose mukabana n'abana. Abanyarwanda rero nibo bakunda kuvuga ngo umwana apfa mu iterurano, ngiye mbisubiremo, bishatse kuvuga ko ukureza umwana rwose ariko akura, kandi ngo igiti kigororwa kikiri gito. Komisa nkubwira rero ko iyi ari Energy ukomeje gutega amatwi ikiganiro nini inshingano zawe mubyeyi. Ngendi Grace Munezero rero turabana kugera ku isaha y'isasaba n'igice. Ndaze no kugenda nakira abantu ku murongo wa telefone, abinkwakuzi bo bamaze kuhagera. Energy Radio, allo, mwiriwe neza? Yego, Evariste, muherereye he? Ego, murakoze cyane. Hanyuma wowe ikiganiro kigusigiye iki? Niki ikiganiro kiba kigufashije kigusigiye muri aka kanya? Evariste yagiye.
aza gukomeza kugenda nakira abantu ku murongo wa telefone abahari. Za kugenda nakira abantu ku murongo wa telefone abahageze ariko nibitekerezo ndaza kugenda mbyakira muze kubyohereza aba kuri bwite yanjye cyangwa se no kuri telefone enjejo. Allo, mwiriwe neza? Turavugana nande, muherereye mu karere ka Rulindo? Hanyuma ikiganiro wagikurikiye? Hanyuma wowe ikiganiro kigusigiye iki? Urakoze cyane. Arakuze cyane ati ni ukuba hafi y'umwana akajya abasha gutandukanya umubyeyi we n'utari umubyeyi we, ntakure abantu bose abita abamama. Ariko burundi umubyeyi wese aba ari umubyeyi, yego abatandukanye na mama, ariko umubyeyi wose ni umubyeyi. Ndakomeza kugenda mbakira ku murongo wa telefone n'ibitekerezo, muze kugenda mubyohereza kuri page yacu ya Facebook. Post yamaze kugeraho kare. Energy Dialo. Allo, allo. Mwiriwe neza? Yego, yego. Turavugana nande, uherereye he? Okay, muravugana na Samuel Merereye mu Gisovu. Yego Samuel. Allo, rero tubanje kubashimira ku bw'icyo kiganiro cyiza mutugezaho. Murakoze cyane. Noneho icyo muyemo muri iki kiganiro. Uyemo ko ugomba gushakira iminota uganiriza umwana nta kindi kintu ari gukora. Yego. Noneho ugafata n'undi mwanya ukaganiriza umwana akagutandukanya n'undi muntu umurera atari umubyeyi we. Yego. Bikabimufasha gukora neza no kwaguka mu bwenge. Murakoze cyane. Yego, namwe murakoze. Njye rero mukomeje gutega amatwi ikiganiro nini inshingano zawe mubyeyi. Yingi ndi Gracie Munizero. Hanyuma ushobora kugira ikibazo ufite nk'ikintu utumva neza udasobanukirwa neza, twandikire hanyuma utubwire icyo wifuza kumenya, natwe tuzabafasha tubagirireyo n'icyo tubereyeho. Ndakomeza kugenda nakira abantu ku murongo wa telefone mu kanyanda zamuka n'ibitekerezo. Energy Radio. Allo, yagiye. Za kugenda nakira abantu ku murongo wa telefone Energy Radio. Allo, mwiriwe neza? Turavugana nande, muherereye he? Yego Sylvia. Inshingano z'umubyeyi. Hanyuma se wakurikiye ikiganiro? Wacyumvise kigeze mu hagati. Urakoze cyane. Sawa sawa.
ibitekerezo kuri page ya Facebook ndaze kugenda mbyakira mukomeze kugenda mubyohereza ari byinshi mukanya rwose ndagenda mbinyuzamo amaso ari nakona akira abandi bantu ku murongo wa telefone Energy Radio allo Niyo neza Yego Nakoze cyane Rakoze cyane rwose Murakoze cyane abantu b'ikigali rwose muhadusuhurize Sibire nta gahara ari kaza muzamubona ari ibindi yagiyemo Bagubwi neza urakoze cyane ndimo ku munongo wa telefone hanyuma nzamuka n'ibitekerezo Energy Radio Allo ndakumva neza bobo yumeze ute meze neza kuza urakomeye ni neza na mutima mubi kabisa hanyuma si ikiganiro wacyumvise bobo ikiganiro nacyumvise kabisa bintu bimeze neza kabisa ko abashimiye kabisa Energy Radio yazigiye kabisa Energy Radio ni ku mutima ni ku mutima kabisa murakoze cyane yego ikabazungu rwose mukomeze gukomera urakoze cyane sawa ati abantu bikabazungu rwose tubateze amatwi Reka rero nkomeze kubashimira mwe mwese twabanye mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi ariko nago nasoza ntabanje gusoma ibitekerezo byagiye biza kuri page yacu ya Facebook uyu nguyu ni yamuremye Alexia yagize ati niriwe ndi mu Ruhango irwoga rwose turi kumwe kandi turabakunda cyane thanks urakoze cyane abantu bari mu Ruhango mukomeze kugubwa neza Pascal Mugakuba yagize ati mukoga wacu Grace ni Pascal Mugakuba rero hano mu Gataraga abana baguteze yombi mu kiganiro cyabo turi mu kiganiro n'inshingano zawe mubyeyi kiganiro cy'abana kiratangira mukanya ni kuze sisi yagize ati mwiriwe neza Grace Munezero ikaze mu kiganiro n'inshingano zawe mubyeyi ubwo ni umukobwa wawe nikuze Cecile rwose mu ryabazira nguteze amatwi rero kuko we uduhindurira ibitekerezo kandi twungukiramo byinshi nanjye ntabwo njya kure yawe turi kumwe cyane kandi ukomeze kugira weekend nziza Cecile urakoze cyane nawe ukomeze kugubwa neza ugire weekend nziza Egide Nizimana yagize ati dufashe gusobanukirwa inshuti dufashe gusobanukirwa inshuti Iremera rero muri centre ya Kadehero tuguteze amatwi urakoze cyane mukomeze kugubwa neza Mbashimire rero mwe mwese twabanye mu kiganiro n'inshingano zawe mubyeyi cyacu cy'uyu munsi mukanye rero ku isaha isasabaye na 32 tujye kujya mu kiganiro Energy for Kids hanyuma rike mbararikire kuza kugikurikira ntimuze gukuraho urushinge nizere ko abana mwese mwiteguye kugira ngo muze tuganire